Mayo yanye byandi menshi mamawe bega umujeyi. Afite abana batatu ngo afite abana batatu. Toragiye kumushaka afite abana batatu ngo umugabo yaramuta. None se hari ikibazo mbaza. Ukumba yuko umugore umugabo yagiye guta none ubanabyaranye gatatu wumva yuko uwo mugabo uwo mugore adafite defo. Urugunyu uzana uyereka ko mama nta kibazo ngo we n'umugore ngo nta kibazo. Mama ni mubi. Uziko yafasha amafaranga igihe Diane nakubwiye ko bamushyimuse. Akayahereza umuhungu twabanye mu cyaro w'ishuti yacu witwa Pascal ngo nagenda mushyimuta ngo mujyane. Uziko amakuru nayo nyafite. Urugunyu uzana uyereka ko mama nta kibazo ngo we n'umugore ngo nta kibazo. Mama ni mubi. Uziko yafasha amafaranga igihe Diane nakubwiye ko bamushyimuse. Akayahereza umuhungu twabanye mu cyaro w'ishuti yacu witwa Pascal ngo nagenda mushyimuta ngo mujyane. Uziko amakuru nayo nyafite. Pascal ubwo rero wabinyibwiriye. Ubwo uruzi ibintu nk'ibyo ngibyo mama wagura kumwirukana ute? Uretse no kumwirukana si urumva atari inzoka? Uretse gato. Kujya gutanga amafaranga 300 yanjye. Bitekerezwa nawe. Ibyo ndabyumva. Buriya kugeza ubu ngubu ibihangayikishije ni umugore wawe. None se irengero rye ntabwo ushobora kubuza icyerekezo yagiyemo cyangwa se ngo akubwire nyirizina ahantu agiye ku buryo umuntu ashobora gufata inzira yo kumushakisha. Albert ntabwo azagaruka, yagiye arakaye cyane. Ariko niba ari uwawe azagaruka kandi si na ngombwa guhangayika by'ikirenga, yego ntibyabura. Ariko niba Diane ari uwawe byanze bikunze azagaruka. Kuri mama wawe ho ni isi ishaje. Ababyeyi barahinduka abana bagahinduka ababyeyi. N'ugupfa ushobora gupfa kubwe. Icyo kugeza ubu nanjye sinagiye akara. Umeze ute? Komera. Amakuru ni meza. Uturutse y'igishanga se. None se wari wandangiye aho uri nyine nagombaga gucira mu nzira yari buri akagakaritiye niko gafite inzira nziza ahantu ni habi cyane wari wizi. Ariko ntacyo nawe ni komango. Biteze. Ni byiza ntacyo. Ni neza rwose by'abakobwa ntacyo bashye. Ee urakoze. Nari mbitabye rero. Bo naguhamagaye. Ntabwo nzi birumvikana. Ntabwo nzi ko ku matelefone na ngo wanjye guhamagara n'ubwa mbere mpamagaye ariko ntabwo nzi ariko nimero yawe nayihawe na Ben umuhungu wanjye. Ya Ben ni umuhungu wanjye nubwo ubona uri papa Ben se uri papa we kuva kera kose anyita papa we nkamwita umuhungu wanjye gusa wenda ibyo tuzabisubiraho tuzaganira bihagije sari yarambwiye ko afite sera we ndi papa we kuko ndabyemeza kuko Ben nta kintu mpisha nanjye ubwanjye ndamutuma akantumikira. Ok nta kibazo yari guhaye ngo uyigire ute? Ubu ni ukuvuga ngo ejo hashize nari kwa Ben. Ben yampamagaye nzi ko ari isanzwe mpamagariye ariko ngezeyo nsanga Ben yari hebye pe uko nari muzi siko bimeze. Kamere mu gihe cyashize yari afite ibibazo ariko uko nagezeyo ejo ameze ubu ngubu byarahindutse. Byahindutse se yabaye? Ari kumwe na nyina se nta mumazi irungu kandi bo wenda njye bya ibye na mama we mbiziho ariko urabizi cyane ndetse ushobora no kuba wabindusha. Sasa rero kugeza ubu ngubu sinabyita komisiyo ahubwo ndi intumwa yo kuhuza wowe na Ben. Uhuza njye na Ben? Tonde se ndagusumba kame wenda nubwo byagaragara ko wanshushanya nk'umwe na Ben ariko nawe ndamusumba kure na kure sibyo? Ndi umusaza urambona ntagaruka kuvuga ngo ni ibya Kigali. Icyo nashaka kukubwira ni iki? Ben yarashavuye ariko kugeza ubu ashavujwe nawe. Ibibazo byabaye urabizi yarabitekerereje nubwo tutari kumwe turi batatu ariko uko amakuru yanyu ameze ateye byose ndabizi buke. Niba yaranakubwiye ko hari umuntu umugira inama ni njye.
Nje tubana isaha kwisaha yagize ikibazo bene arampamagara. Nime. Ntabwo byo narimbize kumugira inama ariko ndibaza ko yabambeshera ntabwo ari nge bamuteye ibibazo pe. Umuntu waba waramuteye ibibazo ni mama wiwe. Ibyo ndabyumva. Ahubwo cyangwa se aguhaye nimero yanjye ngo mwongere munshimute cyangwa munanke mukire. Ubundi kucyuhisemo ko duhurira hano hantu mu gihugu. Umva muko nubundi kuguhamagara mfite inama ku kagashya. Nahamagawe n'uburyo bwo guherekeza abandi bavandimwe bafitanye urubanza. Nubwo mbyise inama ariko hari abavandimwe mperekeje. Ubu kwari kugira ngo utaza kunsanga mu kavuyo byibura duhurira ahantu nzi neza ko dushobora kuganira nkaguha inama mu magambo make ariko afite umumaro. Nkabona nkajya muri izo gahunda. None ubwo inama ushaka kumpa ni ukuvuga ngo Ben ararwaye ngo ameze nabi. Ameze nabi ariko si ubu ntago ari uburwayi. Uriya mpunga arabikunda. Reka nkubwire rero wa muvandimwe. Ben kuba nkunda nanjye ntago namwanga gato. Ariko reka nkubwire afite mama we w'umugome. Tubona uru rugo mafite hano ni mama we wari. Ibyo byose ndabizi. Uba hanga harakize. Harakize naka kantu ubona ubundi cyari kinini. Urumva? Nubwo ngo mama we yaranshimutishije. Ngenda mbana n'umuhungu icyumweru kirenga munza atari umugabo wanjye atari cyanjye. Urumva? Mama wageraho yiba amafaranga umuhungu aragenda arandogesha ngo agiye kunjyana mu bapfumu. Kugeza nahambwiye ko nimbana n'umuhungu we ntazabyara inzanzi twita zivanamo. Ubwo sindihambira kwa Deni, ndihambira muri uwo muryango utanshaka. Harya ubwo uwo muhungu ni Yesu se ni ubwo sinaba ndi mu bikigo. Uwo icyo nashaka kukubwira ndibwira kujya guhura na Ben. Mama we ntabyo yarazi. Kandi noneho kugira ngo byibura ibi byose bibe bigeze aha ngaha, nanjye ubwanjye nubwo namugiraga inama ariko nageze aho mbona ko ndakeka, nkeka ko Ben abifitemo uruhare. Ariko nkurikije uburyo namusanze, Ben ntabwo arabifitemo. Nimba nta ruhare abifitemo kuki atirukana nyina? Nyina se wajya kuvuga ngo kumwirukana wamenya ko ahubwo yagiye mushoreranye. Ngo ashoreranye na nyina? Ben ari yenyine kandi ashavuriye mu nzu yenyine. Kugeza ubu ikiriho cyo nuko njye ubwanjye ndashaka kugira ngo wowe na Ben muhure. Ariko uzamuza na Ben bizashoboka? Neda, ntabwo bishoboka. Ntibishoboka. Reka nkwereke rero, sibyo? Kugeza ubu ntabwo nzi, ariko kuvuga ngo ndi inyangamugayo n'ubu nabivuga mpagaze imbere yawe. Ibyo byo gushimuta wazanye n'ibiki n'ibiki, ayo makuru yose ndayazi, ariko ukonje aho mpagaze ahangaha. Icyo nkubwiye wacyumvise, ndashaka kubahuza nta kindi kintu, tutarebye kuri nyoko bukwe, tutarebye no kugahinda wagize cyangwa agahinda Ben afite ubungubu. Ndashaka kubahuza kuko ikigambiriwe ni urukundo hagati yawe na Ben. Na mamuzamu na nyina wa Ben uzamuhindura imitima y'abakecuru. Ndabona urakuze nubwo uri umukobwa, ariko inyurabwenge yawe yakwereka ko imitima y'abakecuru mbikubwiye wabyumva siyo y'abantu bakuru, siyo y'abantu b'abana. Kugeza ubu ngubu ntujya wumva amakinamico? None se ushaka kumbwira ko ntabari barutanye na wa Ben babaye abantu bazima? Okay, nta kibazo. Kugeza ubu nawe ndi umwe mu bavumanye na wa Ben. Iyo aba byibura nakamubonye nawe mfite gahunda ariko yo kujya kumushaka nkumva impumeko yo kugeza iki gihe. Ariko icyo mpamya agahinda Ben afite gashobora no gukurikirana mama we. Okay, ntabwo mbizi pe. Fasha wenda tureke no kujya mu bindi detaye nyinshi tuzivemo. Ndashaka ko wowe na Ben niyo mutahurira. Ubundi waruzi ko no kugeza ubu araryama akarota. N'ibiganiro twagiranye buri mwanya amagambo yari Diane yari ntarindi ijambo rimuvamo icyo agiye kuvuga cyose avuga izina ryawe. Niba ari no kwishushanya Ben nta kwishushanya nigeze mubona. Natumije fanta Ben yanze kuyimpa. Amazi nasanze amazi hari ubanze yaramaze nk'iminsi birasutse imbere sinzi n'uwa yasutse. Bigaragara ko Ben n'inzara ishobora gusa. Nanjye Ben si mwanga ariko kugira ngo nzongere mpure nawe na mama uri hari nta mahirwe nagushije. Ibya mama we nakubwiye ngo biveho kuko umukazana na nyirabukwe buri iyo uriho nawe. Ubwo ni bya bindi uvuga ngo umukazana na nyirabukwe. Nanjye nk'igihe cyo kubanza kubitekerezaho kugira ngo nzahure na Ben, nanjye nzabanza mitekerezo cyangwa ngishe n'inama na mama. Wabona ari n'ibintu baba bana guhaye ngo nzanire ahubwo reka nze. Oya mukozi, hari ikintu ushobora kwitondera. Burya uguhana reka nze nkubwire
ibyo byo kumbwira ngo hari ibyo navuze ko nta muntu numwe nshobora kongera kwizera ijana ku ijana kwa Beni umuryango wa Beni wagiye ntuma abantu benshi benshi batandukanye ngenda mbizera mama wantuma ku muntu ngo agiye kumpa umuti ahubwo reka ngende nta nahantu nakomera ko tunyurana urabe Hello, Sherry. Wiriwe. Sherry, no quick command, Rukondo Ranish. Hanogo, yes, it seems in the very Garukazi Biahana cause the same base, Nuvanje Gupfa. Hacha Hana cause the Sherry, Hanogong with Guyas around Mutima Wange. Sherry. Banabitekerejeho neza Sheri uzi nk'ubu ngubu nabaye hari n'igihe numva meze nk'umusazi nkajya ahantu twakundaga kwicara n'ubu ngubu niho ndi banatekerezaga basi yuko wahansanga Sheri nsigaye narataye umutwe njya kwisanga nkasanga ndahari njyenyine Sheri wajya urakumbwira amagambo nkomeretse umutima ndakwinginze Ase Sheri nzakwinginga ngeze ryari koko ubu ngubu koko wigeze ubona mu buryarya mu mutima wanjye ko ntagukunda banza umbwire ngo washinja ko ntigeze ngukunda nta kibazo wenda tutubyemera uko bishaka ariko se ntago nigeze nkubwira ntago wigeze ubona n'amaso yawe ko ngukunda koko ugereranyije n'intambara zose nakurwaniriye Ajira ka kwigira gutyo koko be. Reba nk'ukuntu ngukunda. Nawe urabizi ko ngukunda. Reba umwanya wose nataye. Ariko Sheri, uzi yuko nk'uko wanza abahungu benshi, nange nanze abakobwa benshi kubgawe. Ntabwo rero tureke twita ko twawutaye dukoresha ikinyarwanda cyiza. Umwanya twamaranye mu rukundo nta nubwo ntikereza ko tuzigera tuwicuza. Kandi ngira ngo nigeze mbikubwira aho bwa mbere. Nokuri ntabwo nzigera nicuza igihe cyose naguhaye Sheri ubu koko ko nakubwiye ko mama yatashye koko ubu ngubu nta nicyo bikubwiye ntabwo wizera ukuri kwabyo se ntabwo wizera ukuri kwabyo arahari sari hehe njyewe mbana na mama koko ko namwirukanye ngo amvire mu buzima hanyuma twibanire neza ubu koko hari ikibazo wambabariye ukansanga habasi tukaganira Wangarukiye Sheri wanjye wangarukiye ndakwinginze. Nkuri Sheri uzi ko ubu ngubu uzantu nicaye koko njyenyine kubwawe. Ntahise nasinzira koko kurara muri iriya nzu njyenyine. Sheri wambabariye koko wambabariye. Masaro, Yamgi, Najo, Usravana, Ravana, too. You know, we were
Mbega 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 mbega. Ngaho rero. Uburabona Nadia abeshya. Ntaga abeshya rwose. Urabona Nadia yaba abeshya. Ntaga abeshya rwose. None se mama, ubu niba atari ibanga, urashaka kumbwira yuko isunda ya masaha. None se ubu ni ibi ni oya ntubintu ibyo birozi bya oya ndashaka kureba no masaro neza agiye ya dorenga yo hasi aya masaro harimo borozi ubu nyine bafite uko babivuze ngaho mbira rero ngaho mbira ukuntu nasubira kwa Ben